gusiga n'ibyaha kwitana abanyabyaha sinzi impamvu tukene natwe mutwita ko tutari professional ariko bamwe muri mwebwe ni ukuri kabisa umunsi w'imperuka namwe muzabazwa byinshi ya urakoze cyane ngira ngo cya mbere cyo nababwira ko tutishimye kubera ko game plan yacu kuva ku munota wa mbere strategy uburyo twari twateguye umukino uburyo twawinjiyemo n'uburyo twari twahagaritse abakinnyi mu kibuga ngira ngo hari icyo twifuzaga kandi icyo twifuzaga twari gutsinda ibitego twari twamaze kureba ekipe neza uko ihagaze twari tuzi ko muri possession iri buze kuba ari ekipe nziza cyane nk'uko byagenze muri Mashare hanyuma tukaza kwifashisha aba fullbacks bacu kubera ko midfield yacu harimo abakinnyi beza mu kudefanda bashobora kuguma umupira bashobora kurekipera imipira hanyuma bakayishyira imbere ku bataka bacu aribo Jack ndetse na Medi gusa ngira ngo tegura bimwe n'umukino nawo ufite ibyo realite zawo ngira ngo rero ko twabiteguye byaje gusa nk'aho bihinduka cyane cyane aho hari yaboneye ikarita y'umutuku urumva ko imibare yahise ihinduka twagombaga gusakrifiya byibuze umwe umukinnyi umwe mu bakina imbere ariko twashoboye gukomeza kurwana kugira ngo byibuze mitaha mbere irangire then tuza gusakrifiya Medi tuzana Keve kugira ngo byibuze turamforce hagati icyo gihe urumva Jad yahise asubira inyuma na Yannick ntabwo twakwirengagiza ko twakinaga na ekipe nziza noneho bikubitseho ko twagiye gukina nayo tutuzuye twatangiye gukina nayo tutuzuye ibyo rero byatugoye cyane kuko twirukanse imwe umupira kenshi cyane twadefanze kenshi cyane ngira ngo rero kudefanda twari beza ariko birumvikana ko nanone kudefanda mutuzuye mu mibare kuri ekipe nk'iyi ngiyi ifite karite ziriya ngira ngo byari bigoye cyane kugira ngo dukore amatransitions yacu imibare yakomeje gupfa aho nanone Jacques yaje kwitoneka akagira ikibazo nawe akavamo uburyo twapangaga ko Sugira yakwinjiramo agakinana na Jacques ubwo byabaye nk'aho ko Sugira yinjira Jacques agasohoka imibare rero yakomeje gupfa hanyuma match iratugora birumvikana ariko defensive manira ngo twashoboye kudefanda neza iminota 90 tutuzuye kandi ngira ngo counters zacu nubwo wenda zitabaye successful ariko araho byashobokaga hamwe na hamwe Savio naho yinjiriye ngira ngo hari byinshi cyane yatwongereye ngira ngo rero match yo nababwira reaction yanjye ni uko tutishimye ko tutakaje match twifuzaga kuyitsinda kubera ko twari tuzi aho biri budukure naho biri budushyire ngira ngo rero bitewe n'uko twari twabiteguye n'ibyo tubonye ntabwo umuntu yakubwira ko twishimye ngira ngo abakinnyi twashyizemo ni abakinnyi bafite ubwo bushobozi bwose bashobora gukina bataka bashobora gukina badefanda bibaye ari uko twari kwataka ubwo twari kwatakisha ekipe gusa y'abataka gusa ngira ngo rero umupira hagomba kubamo izo faze zombi faze yo kwataka na faze yo kudefanda kandi ugomba kuba ufite abakinnyi nanone bari capable yo gukora ibyo bintu kuko ntabwo washyiramo abakinnyi bari offensive gusa ngo werekane ko ushaka gutsinda ariko nanone wibuke ko uri bugere no muri faze yo gutakaza umupira nanone ugomba kubitekerezaho rero ngira ngo rimwe mu buryo twumva ibintu uburyo tubitekereza n'uburyo dushaka ko bikorwa ngira ngo iyo bitagenze uko nguko wenda abantu tubibona ukundi ariko umupira ni ukumeze ugomba kugira iyo balance Yannick Jihad Ali n'abakinnyi bashobora gukina umupira bashobora gukina box to box then twabashyiriye Haruna imbere yabo tudasaba kudefanda cyane hanyuma imbere ya Haruna duhashyira abataka babiri tuzi ko bafite ibitego byinshi mu maguru yabo dushaka kwifashisha speed ya Mangwende ndetse na Ombarenga cyane cyane muri wings kubera ko fullbacks babo nubwo ari beza offensivement ariko nabo ntabwo ari beza defensivement twarabibonye kubera ko twanarije match yabo inshuro nyinshi twashoboye guca kwa Mangwende no kwa Ombarenga twageze mu izamu ryabo ngira ngo rero twashakaga guprofita kugira ngo nitutakaze umupira Mangwende yagiye cyangwa Ombarenga yagiye tube dufite byibuze abantu bashobora kwirukanka bagaruka bakuvura ayo mazone basize arangaye so ngira ngo imibare yacu yaje gupfa ngira ngo twatangiye neza minota 15 kuko twapuresingaga hejuru cyane tutemerera defense yabo kwitangira umupira imbere inyuma
tubobrija gukina imipira miremire kugira ngo twirekipere nkuko wabivuze dufite abarekiperateri beza ariko nanone bashobora kugeza imipira kwa Haruna agaconnectinga na Umborenga ndetse na Mangwe ndabiko ibyo byose nkuko wabivuze ikarita y'umutuku yahinda ibindi bintu byose niko navuga ndasubije cya Ali mu byukuri amakosa mu kibuga agomba kuba uko byagenda kose wabyemera utabyemera amakosa agomba kubaho kandi uko umukinnyi yakoze ikosa si kumusimbuza kugira ngo rero wasanga usimbuza abakinnyi 11 ibyo kwa Ali rero yakoze ikosa rigakurikirwa n'irindi birumvikana wenda match yayifashe ku rundi rwego birimwe na bimwe bituma adashobora kwihangana mu madesizi amwe n'amwe yagiye afata ariko nk'ikosa rya mbere ryo sinanaribonye kuko mbona no kuba bamubana ikarita itukura njye narinzi ko ari jaune abonye ahubwo itazamwemerera gukina match ikurikiyeho byanuye kubona ari ikarita y'umutuku so ngira ngo mbanje umuntu abagendana n'umukino sinakubeshya ngo ikosa rya mbere ryari riteye gute sinaribonye so kuba twatinze kumukuramo ndumva atari ikibazo kuko ngira ngo usibye nawe hari n'abandi bari bakoze andi makosa kandi amakosa ntabwo tuyabonera gusa mu makarita tuba amakosa tuyabonera muri no muri tactic no muri technique gutakaza imipira bitari ngombwa icyo gihe rero byari wari gusanga dusimbuje ekipe yose ahubwo ngira ngo rero ntabwo byari byoroshye umukinnyi ashobora gukora ikosa agakora irya kabiri ariko akarikosora kandi agakina match nziza so ngira ngo byaduciye intege nta mu rwego rw'imibare twari twapanze ariko abasore bakomeje kurwana ku mwanya Ali yasizemo nubwo bitadukundiye ko natwe dushobora kuba wenda twabona ayo manota atatu so bijyanye na n'imibare twari tuyifite yose ihagije twari twaye ibikoze byose abakinnyi bari babizi amanota ane ko ari buturaze ku mwanya wa kabiri ngira ngo rero kubisobanura aka kanya biragoye ariko mu by'ukuri turababaye kubera ko aho twari turi hari habi ariko aho twari tugiye kurara tutsinze uyu mukino hari kuba ari heza cyane ku buryo hari kutwibagiza iminsi yose yashize ariko umupira ni uko upanga ibi nawe n'umupira n'ikibuga nacyo gipanga ibyacu so ngira ngo turakomeza dusigaje match ya Mozambique hano na Cameroon hanze wenda mu rugo birashoboka cyane ko twakwitwara neza hanyuma ubwo tukazareba uko itsinda rigomba kurangira cyane cyane tujya gukina umukino wacu wa nyuma muri Cameroon iyo navuga ko yamaze no kubona tike yayo bidasubirwaho statistics zo zirakorwa ngira ngo dufite n'abantu beza bazi kuzikora ni na byiza ko mubitwibutsa gusa turakomeza gukora kuko keretse wenda ikibazo cyakabaye kivuga ngo ko abakinnyi batsinda ibitego batakinnye ubwo ngubwo watsinda gute ibitego utabashizemo so ngira ngo rero iyo washize abakinnyi basanzwe batsinda ibitego ntibabitsinde ngira ngo ni ikibazo kiba kireba ekipe yose ariko nanone tukibuka ko baba badakina bonyine ntabwo ari imyitozo ntabwo ari ekipe senior iba yahuriye na junior urebye karite ziri imbere yacu zari imbere yacu cyane cyane ndabivuga Cafe urebye umukinnyi kuwundi ukamwanariza waturuka wakina shampiyona akinamo ngira ngo rero ntabwo ibitego turabizi ni ibitego birashakwa kandi igitego kirashimisha ariko kugira ngo uzakigereho nabyo hari izindi mbaraga hari izindi sacrifice ugomba gukora ngira ngo rero ntabwo turashobora kuba aggressive cyane cyane mu gukoresha neza abo bakinnyi bacu cyane cyane amakarite yabo bafite yo gutsinda ibitego so ngira ngo ni weakness tugifite ariko turakomeza kuyikoraho kubera ko abakinnyi turabafite wenda confidence nikomeza kuza ngira ngo ibitego iyo kimwe cyinjiye n'ibindi birinjira ariko bitarinjira n'ubundi dute ziba zigihari so ngira ngo nibyo ni points nziza ariko turabizi neza ko umupira uravunanye uragoye igitego cyiza igihe gishakiye Cafe ngira ngo yabonye uburyo bwinshi muri match abiri yabonye uburyo bwinshi ubwo wakwibaza impamvu nabo batatsinze ibyo bitego so ni kwereka gutsinda igitego ko atari ibintu byoroshye ko tubitekereza twebwe ntabwo ari ibintu byoroshye bisaba imibare bisaba kuba uhagaze neza bisaba kuba wabonye iyo space yo gutsindiramo ngira ngo rero icyo wari uvuze cya Kevin nanjye nagisubije na Sadi
offensive play ni parti imwe y'umukino ariko nanone igihe udafite umupira se what next biragenda bite no gutegereza umunyezamu ko ari we ukora saves buri kanya still nubwo twari dufite abo barekiperateri nk'uko bavuga ariko se still ntabwo twageraga ku izamu ntabwo bagera ku izamu ryacu Olivier yakoraga one against one nyinshi tongera ngo rero ibyo ugerageza kureba opponent ufite weaknesses ze imbaraga zaho ziri kugira ngo nawe ugerageza kuzineutralize hanyuma nawe ushaka ubundi buryo wamubabaza tongera ngo Kevin kubazamo iriya minota nuko byibuze twatwamaze gukoresha imbaraga nyinshi adversaire bayamaze gukora imbaraga nyinshi then tugashiramo abo bantu bagifite iyo freshness niyo speed kugira ngo bongere bazamure umukino wacu kuko ntabwo ushobora gukina umukino kuri full speed kuva ku minota wa mbere kugera ku minota wa 90 ntabwo bishoboka Olivier sinzi wenda buri wese afite uko abibona ariko izi matche ebyiri ngira ngo Olivier yatugumishije mu mukino iminota yose match ya Cap Verde ale yadukumishije mu mukino iminota yose no kuri match yatugumishije mu mukino iminota yose nubwo tutari tuzuye bwose ariko ndamushimira ku giti cye performance ye ku giti cye ariko nanone ntabwo wabura gushimira n'abari bari imbere ye ekipe yose muri rusange uburyo cyane cyane yamufashije kugira ngo akore ako kazi defense urinjira ngo twari ekipe nziza ikina na ekipe ikomeye so icyo warumbaje kuri Olivier ngira ngo namwifuriza gufatiraho kuko turabizi ari je umuntu ahura n'ibihe bibi bikongera bigasimburana n'ibyiza so ngira ngo uburera atangiye ibihe byiza icyo namwifuriza no gukomerezaho muri club ye ndetse no mu mashamo ari imbere wenda sinzi icyo nabisubizaho kubera ko ni ubwo dushobora no kwirirwa hano tukanaharara kuko bimwe na bimwe ni mwe mwabigizemo uruhare bagenzi banyu simvuga mwebwe wenda muri rusange ariko bamwe muri mwebwe kuko akenshi nyine sinzi ukuntu tubayeho muri kamere yacu sinzi impamvu sinzi inyungu ibiri inyuma y'ibintu bimwe na bimwe tuvuga ariko mufite intwari ikomeye cyane ariyo mikro muyikoresha uko mushatse muraso wo mushatse mukizi wo mushatse so ngira ngo rero ibyamuvuzweho sindi bubisubireho sindi bivuge n'ababivuze ariko nk'umuntu nawe ni umuntu wumva ni umuntu utekereza ngira ngo rero nuko byagenze ariko turacyakomeza ntabwo turakura ya maso gusa icyo nabasaba namwe nuko tugerageza gukoresha impano yaduhaye yo kuvuga tukayikoresha neza kandi gusiga n'ibyaha kwitana abanyabyaha sinzi impamvu sinzi tukene natwe mutwita ko tutari professional ariko bamwe muri mwebwe ni ukuri kabisa umunsi w'imperuka namwe muzabazwa byinshi